reka twongere tubasuhuze bakunzi ba Rising Engineer 2020 amahere hose. Twizere ko mumeze neza, ene ya gahunda yamenye byiriwe. Turi ku itariki 31 z'ukwezi kwa 8 umwaka ni umwaka wa 2023. Ubu rero ukwezi turagufasha, tugiye kwinjira mu kwezi kwa 9. Ukwezi kwa 8 ntabwo kwari koroshye, ni ukwezi kwaranzwemo n'ubushyuhe bwinshi cyane ku isi yose, muri Afurika ndetse na hano mu Rwanda. Abahanga bakaba bavuga yuko bishobora kuba ariko icyo gihe isi yaba yaragize ubushyuhe bukabije kurusha ubundi. Biragaragara ko mu Rwanda muri uku kwezi twagize izuba ryinshi cyangwa se ubushyuhe bwinshi, wasanga igipimo mpuzandengo ku munsi ari dogere selisiyusi 29, byumvikana ko byari ngo bajya muri za 30 cyangwa se mu gitondo kare 21 dogere selisiyusi. Ubwo ni ubushyuhe bwinshi, bivuga yuko rero abantu benshi kuzuba ngo akayunguruzo k'izuba karatobotse. Ariko se hagati aho ngaho harimo harakorwa iki kugira ngo gasanwe izuba ryo kunya kwibasira isi cyangwa se izi mpinduka z'ikirere ziterwa n'iyengeka ry'akayunguruzo k'izuba byo kugumya kwangirika? Nuba ngo ikirere ntabwo cyabasha kuyungurura neza imirasire y'izuba igera ku isi, izuba riza ari ryinshi kandi hakazamo imirasire ishobora kwangiza ubuzima bw'abantu, imyuka twohereza mu kirere. Rano tugiye gutangira inkuru yacu uyu munsi tukubwira yuko leta ya Misiri yafiteye intambwe ikomeye cyane, nayo igasinya ku masezerano ya Kigali ahagarika iyangirizwa ry'akayungirizo k'izuba kubera iriya myuka yangiza ikirere. Ubu rero icyo nakubwiye ni uko Misiri yabaye igihugu kijana na 40 cyashyize umukono kuri ariya masezerano ya Kigali avugurura amasezerano y'Imoreyale muri Canada, abuza kohereza imyuka mu kirere yangiriza akayunguruzo k'izuba. Imwe iyo myuka rero njya nkubwire ngo iyi myuka igihugu gisinya hariya bisobanuye iki? Igihugu gisinya hariya bisobanuye yuko cyemeye ko giye kugabanya 80% y'imyuka cyoherezaga mu kirere mu gihe cy'imyaka 30. Uko ni kiriya amasezerano avuze. Iyo myuka rero yangiza ikirere ni iyihe, ituruka hehe? Iriya myuka rero ahanini ni imyuka ituruka mu bikoresho dukoresha, cyane cyane nka za frigo. Yego, abantu batunze frigo bamamuzi yuko hari ukuntu mu gihe uhari mu kwangiza ikirere, hanyuma hari ibi byuma mubona bikonjesha cyangwa se bizana biregera ubushyuhe mu mazu, ibyo tuzi nka cooling devices. Mujya mubona ku mazu hano hanze byometseho, buriya byuma rero bikoresha gaze zangiza ikirere cyane cyangwa se zihumanya ikirere, ndetse n'ibiba mu modoka, bagira imodoka zifite climatiseri. Buriya namwe ziriya gaze mushyiramo ni gaze zikomeye cyane. Ubundi abantu benshi bavuze gaze cyangwa se imyuka ihumanya ikirere, abantu bumva gaze karuboniki cyangwa se COD, ariko buriya nubwo yo yangiza ikirere yo ituruka ku bintu abantu baba batwitse, ariko hari indi myuka itanagaragara yangiza ikirere inshuro 3790 kurusha gaze karuboniki. Izo ni ya magaze nakubwiye akoreshwa muri firigo, akoreshwa muri climatiseri, ndetse akoreshwa mu mamodoka muri climatiseri z'imodoka. Kuko ariya ziriya gaze zibamo hariya ziri mu kitwa fluorine, ikaba ari gaze yangiza ikirere inshuro nyinshi cyane, ku buryo usanga umwaka umwe gaze yoherejwe mu kirere umwaka umwe ibikubye inshuro 10 ibyo gaze karbonike yakwangiza. Urumva rero ko ni ibintu bikomeye cyane, ubigereranyije ntabwo bihuye ibikubye inshuro 10 cyangwa se ubundi bigaragara yuko bihwanye n'ibyo ishobora kwangiza mu gihe cy'imyaka 20. Urumva ko ni ibintu bikabije cyane. Tukana ngaha twashimira leta ya Misiri, igihugu cya Misiri cyateye intambwe gushyira umukono ku masezerano ya Kigali. Amasezerano ya Kigali rero ni amasezerano amaze igihe, ariko reka nkubwire mbere ko tugera kuri amasezerano ya Kigali, ubundi ibihugu byangiza ikirere ni bihe? Iriya myuka tuvuze izuba muri ziriya biriya bikoresho iturukahe? Naho wahita uhatera ijisho, wahita uhibwira, urareba ni ibihe bihugu bishobora kuba bitunze firigo nyinshi ku isi, ni ibihe bihugu cyangwa se ni izihe sosiyete zitunze climatiseri nyinshi ku isi, ni bande se baba bafite imodoka zirimo climatiseri nyinshi kurusha ahandi? Nureba neza usanga ari ibihugu byateye imbere. Ubushakashatsi bwagaragaje yuko 80% y'imyuka
ikomeye ihumanye kiri cyangwa yangiza akayunguruzo k'izuba ituruka mu bihugu byateye imbere mu by'inganda icya mbere Leta Zunze Ubumwe za Amerika hagakurikiraho umugabane w'Uburayi hakaza Uburusiya hakaza Ubuyapani hakaza Australia ibyo byonyine byihariye 80% yo gushyira hanze iriya myuka yangiza ikirere birumvikana ibi n'ibihugu bikomeye cyane byateye imbere abaturage baho mu buzima bufite igipimo cyo hejuru iyo hashyushye bashyiramo klimatizeri iyo hakonje bashyushya amazu ibyo se reka bituma bangiza ikirere n'abantu kandi usanga mu ngo zabo bakoresha frigo cyane kuko ibintu byose bakoresha byose ibyo mu rugo ibyo mu gikoni byose bibika muri frigo imodoka zabo kandi zirimo klimatizeri birumvikana nk'abandi bagashize bose ariko ibyo byangiza ikirere igipimo cyo hejuru ahandi arimo kugaragara rero ibihugu bigenda nabyo biza bisatira ibihugu byateye imbere ni muri Aziya y'Uburasirazuba ni Aziya y'Amajyepfo ndetse na Amerika y'Amajyepfo naho hari ibihugu bigaragara yuko n'uyenda bitera agatambwe bisatira ibihugu biri industrialize biriya bihugu byateye imbere mu by'inganda byangiza cyangwa se bihumanya ikirere by'ipimo cyo hejuru Kigali rero amendment ratification hari amasezerano yashyiriweho umukono I Kigali yanga yuzuzaga aya Montreal kugira ngo noneho bagaragaze ngo muri imyaka 30 iri imbere tugiye kugabanya ibi bintu by'ipimo kingana iki ikintu gitangaje rero nuko ariko ngiye gukwereka ngo ibihugu 10 bya mbere byashyize umukono kuri amasezerano ni ibihugu byo muri Afrika bitanafite uruhare mu kushyira ya myuka yangiza cyangwa se mu guproduza ya myuka yangiza ikirere igihugu cyambehezeho umukono kuri amasezerano n'igihugu cya Mali iki ni igihugu cyo muri Afrika cyashyizeho ku itariki 31 z'ukwezi kwa gatatu mwaka 2017 gikurikirwa na gatatu kwa Micronesia hanyuma harakuza Marshall Islands ibyo usanzwe bigenje utazi n'ibyo cyakane gita kiba u Rwanda Rwanda rwashyize rero umukono kuri amasezerano ku itariki 26 z'ukwezi kwa gatanu mwaka 2017 ibihugu byose 10 bya mbere muri konama harimo na Korea y'Amajyaruguru abantu ibya bihugu busanga abantu bamwe na bamwe bifatiye ku gahanga babivuga nayo utariko rebera hano nka Korea y'Amajyaruguru rimo bashyize umukono kuri amasezerano mbere y'abandi muri 2017 reka rero turebe ibya bihugu no byavuzwe byangiza ikirere kurusha ibindi byo byashyizeho umukono cyari nureba Australia ubona ko yagerageje yishyiraho umukono mu kwa 10 igihugu cya mbere cyakizeho umukono ryari mu kwa 3 Mali yasinye mu kwa 3 Australia isinya mu kwa 10 nubwo nyuma y'amezi 7 bari bagitegereje iki buriya ariko nabo kuko ari mu mwaka wa mbere reka tujyumve dutyo hakurikiyeho rero UK mu bihugu byo ku mugano w'Uburayi byangiza ikirere harimo n'Ubwongereza Ubwongereza nabwo bwasinye muri kwa 11 urumva ni nyuma ya Australia Australia sinye mu kwa 10 ungeze mu kwa 11 Finland mu kwa 11 Ubudage mu kwa 11 Ubuyapani mu kwa 12 ubona ko bihugu by'Uburayi nk'Ubwongereza Finland n'Ubudage byasaga n'ibirimo birebana kurusha kubyo byasinye byombi umunsi umwe kuko ari bihugu by'Uburayi burafite ukuntu bo muri Union Europeenne ibintu bagiye babiganiraho bajya gusinya ukabona bose basinye icyarimwe noneho abona kuza Ubufaransa Ubufaransa n'Ubuyapani byaratinze byasinye mu mwaka 2018 haraciyeho umwaka aya masezerano abaye uko Ubufaransa bwasinye kuri 29 z'ukwa gatatu mu gihe barasinye kuri 23 rimwe z'ukwa gatatu umwaka ubanza hari haciyemo amezi 12 Ubuyapani bwasinye kuri 18 z'ukwa 12 umwaka wenda gushira Uburusiya nabwo mwabonye ibihugu byangiza ikirere cyane bishyira hanze ziriya gaze zangiza akayunguruzo k'izuba Uburusiya bwasinye muri 2020 ibaza haraciyeho imyaka irenga 3 abandi basinye cyangwa se byemejwe I Kigali basinye muri 2020 Abanyamerika baba bacungana ku jisho n'Abarusiya bararitse Abarusiya barabanza barasinya Abanyamerika 2020 aho ngaho basinye muri 2022 imyaka irenga 5 amasezerano nkariye amaze kwemezwa ibihugu bikomeye niyo byagiye bigenda gake bigenda ruguru ntege kubera iki niyo bafite biriya bintu byinshi byangiza ikirere kandi bityo bivuze kuri ekonomi yabo ku bukungu bwabo kuryo batihutira guhita bisinya kanya ariko bari abantu nani n'abandi bandi de uzi ko bari abantu mu bihugu by'uburengerazuba bw'isi bafite ukuntu badushuka bagafata ibyemezo ariko mu kubishyira mu bikorwa bo byaba ari bibafiteho inyungu bakabikora vuba byaba ari bibashyira mu gihombo bakagendera ku ntege ahubwo bagahatira abandi gusinya ari amasezerano hari abantu rero bumva bigoranye
abanyamerika barimo niyo barasinya muri 2022 hari bihugu rero usanga bigendera kuri amerika biba bihanze amaso reba nka Philippine yasinye 2022 Belarusi 2022 komeza ukamanuka n'ibindi kugeza kuri Korea y'amajyepfo mushuti w'abanyamerika murabona aba basinye nabo 2023 bamaze kubona ko amerika nabo imaze gusinya hari yuko n'iyo muri afurika nabyo ibyibera ngo birabyihorera nka Eritrea yasinye mu uyu mwaka 2023 mu kwezi kwa kabiri Bahamas isinya mu kwa gatanu Spain Espagne yasinye mu kwezi kwa gatandatu uyu mwaka 2023 hanyuma Georgia niheruka gusinya mbere ya Egypt Georgia yasinye mu kwa karindwi nuko rero kuri 2022 zo ku kwezi igihugu cyitwa Misiri nacyo kiba cyashyizeho umukono kikaba kibaye igihugu kijyana na 40 byumvikane ko hari ibindi bihugu byinshi birenga 40 bikiri inyuma ahangaha bitirubiye nabyo byagira icyo bikora reka rero iyi nkuru yo y'ikirere twe tuyisubikiye ahangaha ahubwo noneho tubagezeho andi makuru ibindi byiriwe rero muri siyanse dufite umwanya mukeye ntabwo twabwira ibintu byose tugenda turasa ku by'ingenzi tubabwira bimwe muri byo kuko nzi neza yuko niba uzana kuri urubuga uba waje kuyanguke ubumenyi muri ubumenyi n'ikoranabuhanga siyanse technology engineering ariko no kurengera ibidukikije niyo mpamvu rero ngiye kukubwira aka kantu ngiye kukubwira yuko mu Bwongereza hari company yitwa British Tycoon ye igiye gushyira hanze indege mu kirere ariko indege ikaba indege idasanzwe kandi indege ikoresha amashanyarazi ubundi tumenyere ko indege zinywa karubira cyangwa se kerosene ariyo zikoresha aya mavuta mu bwoko bwa mazutu na peteroli ni ubwoko bumwe wenda kuba biyungure ku gipimo gitandukanye ibyo nibyo tumenyereye bikaba byarenzwe yuko nabyo byangiza ihumanya ikirere kuko uko indege igenda mu kirere igenda ishyiramo imyotsi mujya mubona bya Boeing ibi n'ibica hejuru ukabona inyuma yabyo hakoze icyo abana bita ngo ni umuhanda iriya ni gaze ni bya mazutu ni karubone ibirimo guturuka kuri ya kerosene indege iba yatwitse none bigasigara mu byangiza ikirere abantu bakunze rero kubinenga nyuma yo kubinenga rero ubu ngubu aba bahanga bo noneho bashyize indege hanze indege rero zayimeze ite idakoresha icyo nakubwira ariko ni uko iyi ndege igiye gushyirwa hanze ni na sosiyete iri mu Bwongereza ubu ngubu bakaba bategereje yuko Civil Aviation Authority y'Ubwongereza ibaha uburenganzira kugira ngo iyi ndege ikore kuko ntabwo arabaha uburenganzira bakaba bashaka gushyira hanze indege ebyiri indege ya mbere ifitemo abantu 19 ishobora gutwara abantu 19 ariko bafite n'indege ya kabiri ishobora gutwara abantu 70 baravuga rero yuko iyi ndege izatuma toni 90 bya karubone yajyaga mu kirere babikuraho hanyuma kandi si ibyo gusa iyi ndege izajyayo noneho mu gihe cyo gusohora umwotsi wa gaze karbonike izajya noneho amazi noneho yigire mu kirere hasi ntabwo ikoresha ikirere cyo hejuru aho amazi ashobora kujya mu kirere bisanzwe bategereje rero yuko bahabwa uruhushya burahari ibyo abahanga bagisuzuma ariko buriya kimwe muri byo badashobora kutubwirira ahangaha barimo barara ngo iyi ndege niba zemerera gukora ekonomi bizagenda bite ese za ndege zindi zanywaga kerosene zanywaga amavuta bizagenda bite ntushobora gutera ibibazo ku isoko buriya kandi ni ibanga babibikiye badashobora kutubwira ariko abarimo no kureba ibiri tekinike ese indege yo gushobora gukora ishobora gutwara abantu yamara umwanya ungarute mu kirere ibintu biri tekinike byose bakabireba bakaraba se y'amazi izajya isiga mu kirere mu gihe izindi zasigagamo umwotsi iyo azaba ameze ate ntazashobora kuba yakwangiza ikirere n'ibindi ibyo rero nibyo uburiya Civil Aviation Authority y'Ubwongereza irimo gusuzuma bantu ba Rwanda Civil Aviation Authority mwatereje shora hano mukatureba iriya ndege ahubwo ikazi gatangirira hano niba mu Bwongereza bakiri bakiranga ko twebwe nta mazutu tugira yo guha izo ndege amazi turi afite abavoma hose umva nuko umwana yiruka nka n'ikido bakikoza no hepfo muri Nyabugogo agateza n'amazi that was a joke na washyiramo amazi ya Nyabugogo ashyiramo amazi meza ariko amazi nicyo dufite hano mu Rwanda nago yabura tuzera ko ngaho nta kibazo cyaba nyamuneka ari muterere ijisho muturebere ibyiri ya ndege idakoresha mazutu kuko amashanyarazi twayabona n'amazi ntabwo twayabura nanga muduterere yo ijisho muturebere ibyiri ya ndege idakoresha
amavuta ikindi kandi ko tujye kugwira ni ikintu cy'imodoka zidafite abashoferi iyo ni surprise ku bantu benshi ibingire bimaze kibigeragezwa mu gukubya teye imbere buri abantu batabizi yuko ari intona no kugerageza mu ibanga baduhishije twa Daniel byararangiye inganda zikomeye zirimo zirashyiramo amamiliyari n'amamiliyari y'amafaranga amamiliyoni n'amamiliyoni y'amadolari cyangwa se amayero uko wabyita kose kugira ngo batunganye imodoka zigenda zidafite abashoferi tumenye rero ko imodoka uva mu rugo kati imodoka yawe ukubita urufunguzo ugafata umuhanda ukajya ku kazi ukajya guhaha ukajya gusenga n'ahandi ariko hari n'ikibazo mujye muri nangaha ariko n'ahandi kirahaba abantu batwaye imodoka kumva ngo polisi yakwandikiye kwa rutwaye aha iri adafite umushoferi ngo bazandikira nde ntabwo mbizi ukumva ngo imodoka yawe yakoze accident abandi bakugonze imodoka yaheze muri ambuteyaje n'ibindi rero abahanga barimo bariga uburyo ikibazo bagikemura bakazana imodoka idafite umushoferi rero mu byo barimo gushimira imodoka idafite umushoferi icya mbere ni umwanya muzaba bafite mvuga ngo niba wicaye mu modoka wowe ugiye aho ugomba kujya ntabwo uri umushoferi uri umugenzi nubwo urimo wenyine ntabwo uri umushoferi zaba uri umugenzi ushobora kwicara rero urimo wisomera ikinyamakuru ukagenda usoma ushobora kwibera kuri telefone n'umuganira n'umuntu ntabwo uzahura na traffic police ngo akubwire ngo uri kuri telefone ngo urasoma ikinyamakuru ushobora kuba ari umwanya wawe waranshe ugahita wifatira icyo kurya ukagenda ufata icyo kurya uri muri ya modoka imodoka nayo irimo igenda iri ushobora kwicaramo ukaba uri mu nama ukicara mu nama ugashyira ekara yawe imbere yawe ukikomereza akazi n'ibindi urumva ko abantu bazabonye umwanya uhagije wo gukora akandi kazi rero mu bihugu byateye imbere abantu bagira umwanya w'akazi bagira ikibazo cy'umwanya w'akazi gikomeye cyane kurusha uko dushobora kubitekereza ikindi rero hari safety ibintu by'umutekano w'abagenda mu muhanda murabizi yuko ajya kumukoma umuntu ngo baramugonze izi modoka ziba zirimo amarobo ku buryo yo idashobora gukora ku yindi nubwo ngo iyo zigenda zikomunika hagati yazo imodoka igenda ikomunika n'indi modoka ifite ya robo n'inda ifite indi robo zimeze umva ni computers zigenda zihererekanya amakuru kugira idashobora kuyikora ngo nibeshye nengiye gufata feri ngo mfata akarira ngo nibeshye ngo wahagaze nabi ngo wangendeye nabi oya ziba zishobora gukipinga safe distance ibone ko indi imbere igiye guhagarara nayo ihagarare imenye ko indi imbere igiye nayo igende imenye ngo ni uwuhe muhanda sibyo urimo imodoka nyinshi niyo hari imodoka nkeya niyo hari abanyamaguru ibyo ngibyo ikabimenya itari yanahagera igatuma ifata icyerekezo cy'inzira iri bunyuremo ibyo bigatuma ibi bintu byo kugongana bya hato na hato ibintu by'imivundo yo muri ambuteyaje bikabirarangiye ikindi rero ni kibivuga ngo imodoka ni yanjye ibintu byo gutuma imodoka gitike bizabese n'ibirangiye nta muntu ukeneye kwibikaho imodoka ye ngo ayigumane ngo ndagenda ryari ibintu ariko mu bihugu byateye imbere n'ibikora cyane ubu ngubu Ubwongereza Canada Amerika bari mu bushakashatsi bigeze kure noneho bakajya bakora imodoka atavuze ngo ni imodoka yandi ni ukuvuga ngo abantu bakeneye gutunga imodoka bazaba ari bakeya ikindi ni uko rero ibintu bya ambuteyaje bizaba birangiye kuko nabikubwiye ziba zirimo robo zishobora gukomunika zikamenya ahari ikibazo ikintu uko imodoka izaba iri available ku bantu bose cyane cyane hari abantu bafite ibibazo byo gutwara imodoka abantu bageze mu zabukuru batemerewe gutwara imodoka abafite ubumuga ubumuga wo kutabona ntabwo ashobora yemerewe gutwara imodoka abafite ubumuga bw'amaguru n'ubw'izindi ngingo aba nabo ndetse n'abana bazabona bemerewe ko bajya muri imodoka igahita batwara ku ishuri nta mushoferi kubera ko barangije guporogarama muri robo ya ya modoka aho abanyeshuri bagiye cyangwa abana bagiye cyangwa abantu bafite ubumuga agiye ariko rero nubwo bimeze gutyo nubwo urimo kumva harimo ibintu byiza abantu bashimagiza nyamara harimo n'ibibazo icya mbere ziriya modoka nta mushoferi zaba zifite urumva zaba harimo amarobo uvuze rero ngo kuko ari computer based abaha akazi b'abantu bajya biba abantu bashobora kwinjira sisiteme ya robo iyi modoka bakayiyobya inzira niba waravuze yuko ubwenye bwo ugiye mu mujyi bagahita bayiporogarama kujya imuhanga ukisanga uri mu kandi gace utari wateganyije ngo hari urugero rw'inama kugira ngo ukunde ubyumve neza ariko niba ari mu bihugu byateye imbere mu byumve iyo mijyi mutuyemo buriya ushobora kuzahura n'ingorane ukava mu rugo rwo ku kazi muri kilometero imwe cyangwa ebyiri miles 1 2 3 4 miles ukisanga igukoranye 5 miles
kwako hakazi bayibinjiye muri systeme bakayidevye. Ikindi ni ibazo bishobora gutuka kuri robot. Robot ethics. Robot ni ikintu igize ikibazo systeme igapfa. Ikara yagize ikibazo sensors zayo zigapfa zikaba ntizirimo gukora cyangwa se ikagira interpreter ibintu nabi ibyo nishoboka cyane robot yagize ikibazo ubwo niba iri muri modoka nawe ugira ibibazo icyo ni ingorane ikomeye cyane hanyuma rero ikindi ugomba kumenya nk'ikibazo nuko buri gutwara imodoka bituma abantu bishimisha bituma ubuzima buryoha yarimo kwiyati njye ati cyuma ndagikata imvura guye mbigenza n'inya urumva akaba harimo fani ukinjoyinga ubuzima aho wagenda we wicaremo wicaye mu gatebo icyo gihe gihuruduka pururu kikujyane nta kugira ngo uhagarara ntuzi impamvu gihagaze gikase umuhanda kimyuje undi muhanda ntuzi impamvu we gikaseyo cyavuganye n'andi marobo urumva umuntu azagenda atakaza n'agaciro ubuzima butakaza agaciro butakaza uburyohe ari ibintu bibiraho ngaho ikindi rero nuko reba nkari nk'ubura robo zigeze igira ibibazo urabona yuko iramodoka izageza zifite kamera zireba umuhanda zifite sensors zikora n'andi marobo nkige rero imvura yagwe cyangwa haje nk'urubura bishobye byose bishobora kudakora kamera ntizirebe neza imihanda ikanyerera sensors ntizikore communication hagati ya robo n'izindi bikanyerekana ibintu byose bigahagara n'indoza kimwe kibazo kigeze n'ibigenda bityo ugomba gushaka igisubizo icyanyuma rero nakana bita motion sickness. Motion sickness ni uburwayi buturuka mu kugenda mu modoka cyangwa gukoresha ibinyabiziga. Urabona iyo umuntu atwaye ikinyabiziga ari utwaye imodoka ubwonko bwe barimo yuko arimo kugenda. That is motion. Wowe ubwo uti mvuye aha ngaha ngiya. Burya niyo ukata, iyo wagiserera, udeserera, ufata feri, ufata ambriyaje n'iki byose uburi muri motion. Ubwonko bwe rero mubumva bukora urimo kugenda. None uzaje wicaye urimo gusoma ikinyamakuru cyangwa igitabo. Wonga ukugira yuko wicaye urimo gusoma. Epuruta uri mugenda. Amaso yakoreka kurimo kugenda. Akandi wonga ubwo yako wicaye bizana confusion mu bwonko bw'abantu. Bite cyo bita motion sickness. Ni ukuvuga ngo ibyo urimo gukora n'ibyo urimo kubona ntabwo bizabijyanye none abantu bamere nk'abageze gute nk'abacanganya ukiwe. Ibyo ni ibintu rwose bishobora kuzaba ku bantu benshi. Nena kugerera yuko turi burire ku ndege nizere ko wahageze ubu ngo tugiye gushaka akazi byo ni bisanzwe twageze ku ndege yacu hano kuri Rising Engineer 2020 akadege na Katu Dim muture ubu ndi gushaka akazi ari akazi rero twaboneye akabantu bitwa aquaponic farm officer. Aquaponic hano harimo ijambo aqua rivuga amazi ubwo amugana abantu bo mu rasazi harimo iby'inyanja twagereho akazi gaherereye akazi kari ikayonza mu karere ka Kayonza ariko uyu mushinga iyi projet yitwa Godfrey ikorera ni Kigali ifite office i Kigali bivuze ngo nubwo akazi kazaba kari ikayonza ariko uyu munza yibasabwa kuza hehe i Kigali mu nama za hato na hato kana hato na hato nanye ndakabije ariko bize yibangwa yuko uva ikayonza ukaza mu nama zagisa yuko uva ikayonza ukaza mu nama hehe i Kigali aka kazi rero karashaka abantu bize aquaculture agriculture ibintu by'ubuhinzi abize ibintu by'ubworozi abize iby'amatungo animal resources amahirwe akazi nta diplome runaka basabye ubwo birasaba yuko ufata andi makuru nyamara basenye experience y'imyaka hagati y'itatu n'ingahe n'itanu ariko twumvikane rwose abantu mwirwa muzi experience abantu namwe nimo muramvangira akazi ko kwirwa ureba amafi mu mazi gakene kufite experience y'imyaka itanu umuntu ufite aje mukamumarana ukwezi kumwe cyangwa icyumweru kimwe mumuhugura ibintu ntiyabikora kose namwe bya experience anyway bayisabye imyaka hagati 3 n'5 ariko aka ni akazi ka full time nuko nuza mukabonye nyine ubwo bizaba biciyemo barashaka umuntu umwe kandi tariki ya nyuma yo kuba waprayinze n'ejo tariki ya mbere zo kwagenda niyo urateguye dosiye yawe hita uyohereza aha haranditswe ngo tax compliance senior specialist. Uyu mu specialist rero akeneye muri one aquafund. Ariko one aquafund ni iki project ishobora kuba gitanga akazi cyane. Mujye mureba kuri buri tangazo mbonye ry'akazi hariho one aquafund. Abantu bakorera i Kigali mu Rwanda. Barashaka abantu bize accounting, abantu bize ubuhinzi, ubworozi, audit, gukora business, finance and investment, procurement na project management. Aha bose icyo warize cyose
ufite diplome yawe ya A0, ufite lisansi yawe bachelor degree, angawe itawaguha akazi na wala shanga experience mina kati itatu nita kose izi experience nazo jewe na achu aliko na achu aliko jenda wewa apply ingetu kakono kunifuru taimu ya wanama shanga experience dede ni kwa gata tu itali chikumi nesha tu zukwezi kwa chenda jenda tigula kadosi ya kawi tonze lo 13 septembre binui nigo bizaba birangi ndakiye ko bafite umwanya uhagije wo gupiganwa ariko hanga arashaka umuntu umwe n'ubwo utinya gupiganwa n'abandi bantu n'ibiri guti gihe cyawe kuko hanga arashaka umuntu umwe n'ubwo yangwa reka mpiganwa wenda ngo nzawa kabiri cyangwa gatatu uyu piganwa uvuga kuzaba wa mbere hanyuma uhita ubona akazi twagiye bakeneye procurement specialist aha procurement specialist rero akenewe na project yitwa Academia barahana byo ikigali mu Rwanda barashaka procurement specialist akafite bachelor degree ufite licence aya barashaka nabo ka experience k'imyaka 5 gusubiza hejuru ariko specialist we ni ngombwa iyo basabye specialist bavuga umuntu nyine w'impuguke yige ka experience ko angaho birumvikana deadline yo kudeposa itariki ntarengwa 3/1 aho nayo munsi nimugoro nezere yuko warangije gutegura dosiye yawe ariko humura birenge saa 6 z'ijoro nizeye ko wayohereje ahantu barashaka umuntu umwe ariko ngera no ibya experience reka dushaka no ahatari mu experience naka tureba yuko twabonamo akazi atari mu rero experience aha ndahabonye barashaka Rwanda procurement contract intern ya no mu stagiaire rwose no muri stage na experience basaho guza yaute uza ihakura anga ni muri wano ako fund still bano bantu bafite akazi kenshi cyane mujye muteramo ijisho bari hano i Kigali mu Rwanda ibyo bize ni ibintu byinshi cyane accounting agriculture auditing consultancy my dear finance investment management procurement project management ibyo byose cyoreze muri ibyo ngibyo byose hano uyu mwanya w'umu stagiaire umu intern muri contracts ura gutegereje uzaba gushaka n'intaga ibintu byinshi kureba ibintu by'amakontrakt kumenya hari kumenya abasupplier banyu ko ibintu bimeze kumenya ko nta byarangije igihe ukabakoresha inama igihe ari ngombwa anga uzakuramo experience nyinshi kandi uracyafite igihe rwose cyo ku applyinga gutekereza tuzo kwa 10 saa 6 z'ijoro aho nikera rwose nizere ko abantu mwese mushaka stage ibintu bya procurement nubwo bashaka umuntu wowe ishyiramo ari amahirwe yabara yawe tubonwa ngo kanaka nabazafata ubyo bwise ko atari wowe mujye mugirira ikizere wowe shyiramo dosiye yawe ni wowe uyu mwanya no wawe reka rero tubashimire ko mwakomeje kuba natano ku Rising Engineer dufereje ngaha ku ndege twizere ko mwanyuzwe n'iki kiganiro cy'uyu munsi cyamenye ibyiriwe mwisubiye n'ikorana buhanga reka tuzasubire ku munsi wejo mararana imana nakagaruka.